Amanota atatu utsinze ikipe ya Rutsiro. Iyi match y'uyu munsi irafasha iki Rayon Sport kugaruka wenda kuri track? Okay, murakoze. Nibyo, dutsinze umukino wa Rutsiro kuko ni umukino twari dukeneye cyane, twari dukeneyemo amanota atatu. Uko navuga ni uko wisi udusunika, hari ahantu wisi utugeza kugeza ubu ngubu. Ni match warakonta gute ukurikije ibyo mwari mwateguye? Bon, ni match yari un peu compliqué, ariko iteka na mbere hose narababwiraga ko iyi shampiyona ntabwo yoroshye, shampiyona irakomeye, kuko icyo navuga, Rutsiro ni ikipe ikomeye, ni ikipe akenshi ikunda kugora Rayon Sport. Uko twayiteguye ku munsi wa none ni uko twifuzaga yuko dutsinda bitewe na situation zatubayeho match ishize. Coach, wabaye muri Rayon Sport mu bihe bitandukanye, waba umutoza cyangwa umukinnyi. Muri ino saison Rayon Sport ntatsinda match eshatu zikurikirana. Urabona ino kuba kudahozaho biri guterwa n'iki? Mbo ntabwo ari kudahozaho, ni uko dufitemo abakinnyi benshi ni bashyashya, hari amasisitemu tugenda twigisha bikanga. Ndumva ko hari n'ayandi makipe biri kugenda bigora, ariko icyo nzi cyo ni uko ntabwo navugaho ibintu byinshi kuri ibyo ngibyo, ni uko tugomba kureba ku ntego y'ikipe ko tugomba gusoza shampiyona turi ku mwanya mwiza, nk'uko ubuyobozi twabibasezeranije. Abakinnyi nka Bukuru, Kwizera Olivier, hari ikibazo bafite cyangwa ni ikibazo? No, Bukuru afite ikibazo kuva kuri match ya Nyanza yarakigize, kuko ntabwo aheruka gukora imyitozo, ariko akorera ku ruhande. Abaganga bari gukomeza kumukurikirana. Hari Olivier nawe ejo yari afite ikibazo cyo mu nda, niyo mpamvu, ariko ndumva ko abandi bose ni choix z'umutoza yahisemo gukoresha ku munsi wa none. Hanyuma coach, umutoza mushya muri gukorana mute? Yizaniye umwungiriza, mwebwe role yanyu ni iyihe muri ekipe? Murabona muri kumvikana mute? Oya, ku mutoza mushyashya nta kintu navuga, kuko ni umutoza turakorana neza, kuko yaraje yazana n'umwungiriza, uriya nakwita ko ari umupréparateur physique, kuko twese contrat yanjye muri Rayon Sport yari iya assistant coach, bizakomeza kuba assistant coach, kuko n'ubu ngubu turakorana neza n'abandi natwe twese, kuko buri muntu wese afite titre ye mu kazi kacu, nubwo mutubona turi duhagaze hariya. Hanyuma wenda mwatangiye gutegura gutekereza match ya APR, kuko ni match imwe isigaye ngo muhure, maze iminsi batsinda. Niki muri kuganiriza abasore? Bimeze bite muri vestiaire? Bo, urebye match ya APR ntabwo iragerwaho ku buryo twabasha kuwitekerezaho, kuko ikintu twari turi gutekerezaho yari iyi match ya Rutsiro. Yego irarangiye, ubu ngubu tugiye gutekereza match ya Bugesera, kuko match ya APR nigerwaho nayo tuzayitekerezaho, kuko ni match tugomba gutsinda vouloir ou pas, kuko bimaze kuba kenshi cyane. Ese umutoza Pedro Miguel mukorana byagiye avuga ko agiye gusubira muri Portugal, uyu munsi twamubonye, bimeze bite? Yego, Pedro afite ikibazo iwabo, nyina ararwaye, ari busubireyo uyu munsi nimugoroba. Ni match ye ya nyuma, ku buryo nimugoroba arahita asubirayo. Ndumva ko Azagaruka ryari? Byo kugaruka bizaterwa na nyina, ariko hari undi azaza aje kumusimbura. Ndumva ko aho ngaho nta kibazo, kuko umutoza akeneye umuntu bumvikana, umwene wabo ku byerekeranye n'ibyo bahora bategura cyangwa ibyo bapanga by'ikipe bifasha ikipe itera imbere, kuko nagenda uyu munsi, nko mu cyumweru gitaha hari undi uzaza.